ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza ukurikiye Isimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro aho uri hatandukanye ku isi nizeye ko n'abari mu Rwanda by'umwihariko I Kigali muri lockdown mukomeje kwitwara neza kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza corona turebe ko twayihashya nasuye keza ahantu muri karitsiye ubona ko ahisa seka karitsiye nziza bya hatari we mwahabonye na ahantu heza cyane keza nawe nyine ni keza urahabona keza umeze neza da umeze neza biragenda biragenda na lockdown nyine ngiye nibariza makuru na ya lockdown ya uko mubibona turi mu rugo mwe mugira amahirwe wenda mukagendamo nawe ari kucisha mukajya kwa muganga cyakora nubwo bidashimishije keza mutuye hano heza merci kuki watoranyije hano kabari huza gutura njye nkunda ahantu hatuje cyane nago nkunda urusaku muri rusange so rero nago aba wiriwe mu mujyi wirukanga ushakisha amafaranga ya gunata ahantu still hari urusaku kandi umuntu abakeneye kuruhuka iyo ugize amahirwe rero ukabona ahantu nk'aho ubutomboye waratomboye hano hitwa hehe neza neza ni muri Niboye muri Niboye Kicukiro yego gusa niki cyatumye uhakunda nuko hatuje gusa cyangwa hari ikindi cyihariye actually hano hakurya naho ni Niboye naho nawe yari amazu yihagazeho hari ni mukagarama mukagarama haratuje hari amazu meza kandi nawe uri keza wamaze igihe kingana iki hano mamaze igihe kitari gito keza nabonye ufite imbwa y'umweru ntabwo ishobora kuva iruhande twageze hano iramuka nshaka kwirukanka numvaga nyine iryana karakangana karahabura ukunda imbwa z'umweru nkunda imbwa muri rusange ntabwo mvuga ngo nkunda umweru cyangwa iki nkunda imbwa muri rusange kubera iki ukunda imbwa njye nakuze mbona imbwa nakuze mu rugo bagira imbwa so ni muri urwo rwego rero nakomeje gukura ari inyamaswa mbona ikunda abantu yisanzura mukina yego ntabwo ushobora kubaho mu rugo udafite imbwa ntabwo bishoboka mbese kumara irungu donko biba bimeze gute mbere yenda nko mu rugo baba bafite inini n'iki ariko nk'utu duto mba mbona ari ukuntu twisanzura cyangwa nuko kumvise ukavuze neza ya turisanzura cyane turitetesha n'abakagatetesha ntushaka ugatinya se ugashobora kukuruma ntujye ugatinya ntago kabikora kakakumfata n'intoki ukabikora kitwa nde kitwa ruru ruru abajama bitwa ba ruru z'abajama bitwa ba ruru uhaguze angahe muri iki gihe barayigura kera baraziciriraga ariko ubu iki gihe umuntu avuga ko agiye kugura imbwa n'izi hari ahantu baziciriraga yamaye nka muzandangire njye guciri akaba gakwiye ni gifuti y'umushuti wanjye yabonye nakundaga imbwa cyane kuko yari abizi kuko hariyo nari mfite mu rugo nkajya njya kuyisura aricyo cyane kinjyanye ukajya mu rugo ugiye gusura imbwa nabaga nyikumbuye cyane so rero nyuma uwo muntu arabireba ahita akamperezamo gifuti ari akana so ahubwo nyuma ngewe ko naguze kaje gupfa mu kwa 12 ubwo byarakubabaje warareze of course cyakozesha nyagazana zambe gukunda imbwa kabisa ntabwo ariko ntazikunda nyine mba numva nta mpamvu
ndabona gasinziriye mubanye iminsi ibiri yonyine egoko ngwiki iminsi ibiri yonyine wabuga kunze kurenza ibindi bintu byose Okay, yes, itwa Keza Teriska niwe turi kuganira nawe niwe twasuye ahantu muri niwe muri Kicukiro numukinnyi wa filime mu minsi yashize twaraganiriye twaganiriye yakomeretse hano ku mutwe Happy New Year Keza yari yakomeretse hano ku mutwe nyuma yaho gatoya akora impanuka nagiye kubona mbonuri Faisali byaradutunguye twese Keza byagenze gute Asabe nange byaranunguye. Event ntago yaguhiriye kabisa. Mbega umwaka. Ko mbona se n'uyu nguyu mbona nta school bimeze. Uyu nguyu gusanze mu rugo na lockdown ibitejemo. Yatari ariko yenda uyu nguyu twari tumaze kubimenyera. Ntago bimeze nka mbere. Ya gusa kubijyanye na nimanuka byo nange byaranunguye niteguraga kwiziza isabukuru yanjye y'amavuko. So birangira rero nyizirije mu bitaro cyane ko n'umuntu nyina vukira kwa muganga ubwo nyine ya niwe bandirimbiye sasita z'ijoro zageze ndi mu bitaro zageze ari mu bitaro byagenze gute impanuka ijya kuba rero kuko ngiye nabonye upfutse sima uri mu igare bakujyana kwa muganga nta donc ntago nzi ukuntu byagenze n'abantu bagukunda ntago bazi ukuntu byakugendekeye imvura yari yaguye icyo gihe ndabyibuka ari ku wa kane tariki 29 uri hano mu rugo hano mu rugo ubwo nari mvuye hasi muri parking hari ibintu nari mvuye kureba mu modoka imvura yaguye ariko nyinshi cyane noneho hari n'undi mushuti wanjye nawe waruje so nzamuka niruka hadiya noneho ndanyereye uzamuka izi escalier hano ego ubwo bandanyereye wanyereye muhariye muri escalier ego nyereye ubwo mbanjyanye akaguru nabi ubwo n'umushuti wanjye nawe kuko twe tuzamukanye twese twirukanga imvura itatu nyagira my dear burya ari ukuntu umukobwa avuga ngo imvura itanyagira umusatsi wanjye gutanyagira imisatsi ngo nirukanke imvura insangamo nimba ariko se ntako ngiye gukora n'iryo ariko nanabagira inama abakobwa cyangwa igitsina gore ushobora kwiruka ngo urahunga imvura itanyagira imisatsi ejo n'ubundi buri buyikureho nyuma y'ibyumweru bingahe cyangwa ukwezi simbizi ugasanga ariko ugiye kubura urugingo rwawe hari n'abatega moto akagenda afashe kasike ujye ubibona hari n'abatega moto kugira ngo imisatsi ngo idapfa buriya ashobora kwepana n'imodoka cyangwa imodoka imugendeye nabi nk'umumotari ugasanga araguye aguye wafashe kasike gutya niyo ya mbere igwa mbere yawe umutwe wita usandara nk'uko nanjye nyine ubwo nirukanse kugira ngo mvure itanyagira n'iki kaguru nyine kaba karahagendeye. So we have to be careful. Muri uwo munota wahise wigiramo irihe somo keza? Isomo ry'ingenzi ririmo nuko nyine tuba dukwiye kwitonda mu byo dukora kandi tukareka like kwigira sinzi. Ntabwo nzi ukuntu njye mba numva nabisobanura. Kubera ko urumva nimba ushaka guhereza agaciro imisatsi bawashyirishijeho ku mafaranga angahe ntutekereze igishobora kuba nyuma gishobora no kukuviramo gutanga amamiliyoni ni ikibazo warimo witegura isabukuru hanyuma imvune yahise ikomera muri uwo munota cyangwa barabanje baragerageza baragukanda gake gake kugira ngo barebe no already nge nari nahise mvunika kuko nkigwa ikirenge cyose kireba inyuma cyose gihindukira kireba inyuma gatsitsino kaza imbere yewe ni iki ni buryo ni bumoso ubanza na urimo abantu bumva bumoso ni baba ni bumoso rero cyose kireba inyuma ariko mitambwira abantu ndabwira mumfashe mwongere mu kigarure yewe kuko kera hari amafilime najyaga ndeba ya Maxio nkabona nyine niba umuntu avunitse nka gutya asubijemo so byose binza mu mutwe vuba ndababwira mwongere mu kigarure
ikirenge havamo umutagira ubwoba arongera garura gutyi arongera garura nibwo kunyihutana kwa muganga wahise ujya Faisal direct cyangwa no nabanje ku ivuriro rimwe Kicukiro centre babona kurumva twari turi kwihuta bamfashe ndi kubabara cyane babona nacyo bakora bantera urushinge rugabanya ububabare bivaho tujya kwa Kanimbara naho bahita babona na biri grave so nibwo kubona tugiye gukomeza dusirikira gutyo aho ibitaro twageragaho byose niho twahitaga duhagarara aho mwageraga hafi hari ibitaro mwahitaga muhagarara yego so hey ruru come mama irakumva yeah imbyo cyongereza ingana speciale kabisa rero twese tujya Faisal nyuma y'ibyo bitaro niko rero gutangira nyine kumvura babanje no muri radiography babona igufa rimwe ryavuye mu mwanya waryo irindi ryahongotse ryavunitseho so bamereza rendezvous nyine mu docteur abona ko nta kindi kizasabwa no kubagwa keza bakubwiye ko bagiye kubaga noneho ikirenge biza bakobwa bakunda ubwiza bwabo kindi barababara cyane harako umugabo yihangana agashinyiriza ariko kwakobwa bari grave donc wahise ubyitwaramo gute muri iyo leta nago bwa mbere bambwira ibyo kubagwa ntago nabitinzeho ahubwo bucya ndi bubagwe nibwo noneho nabihaye valeur ndavuga ejo uzajya kwiseta nibwo rero noneho nabitekereje numva noneho ibintu biri grave noneho nibwo numvisha agaciro kabyo so gwa buranyica mpamagara mu docteur ndamubwira ntabwo nzaza wari wamaze gusubira mu rugo aho nyine baramvuye nsubira mu rugo bamereza gahunda baguhereza gahunda yo guhura n'umudokiteri umudokiteri akareba ukuntu wakomeretse n'iki and then bagakukorera proforma wabona ari ngombwa abikwiye ko ubwo bushobozi ubufite and then umudokiteri akakubwira okay ubwo nkuhaye rendezvous y'iki gihe uzagaruka ushe kubagwa uzanye na bordero y'amafaranga wishyuye umunsi wo kujya kwiseta rero Wese kujya kwiseta yine wasinziriye Ntabwo nari businzire kuko ubwabyo guturuka mu masamo ya samoya n'igice nari mfite ubwoba nabwo nahamagaye wa mudokiteri ndamubwira n'ejo sinzasa mfite ubwoba pe ndi no kurira cyane noneho bari baranambwiye ngo ibintu by'ikinyakuntu biryana n'iki vugane ubuti bazantera ikinya bakavuga ni cyo mu mugongo nkatekereza ikintu aba mama ngo babyara bakubita ikinya cyo mu mugongo ariko ngumva buri gihe ari cyo kibaza hahaza kugezo ni za teore ari toba ari cyo bita ikinya nimba ari iki bavuga ndapfuye pe ndarira cyane mu docteur rero aranyihanganisha arambwira you have to be strong nta kintu uzaba ndahari ninjye uzakubaga ufite iki kibazo so ndara nyine mfite ubwoba be bamaye kugerayo saa yine byarananiye nagiyeyo saa cyenda saa yine ntabwo wagiye kureba dogiteri ngiye kwiseta nagiyeyo saa cyenda biranga ndabwira reka ubwo njyayo baravuga kuki watinze ndabwira kwiyakira byananiye baravuga ese uragira ngo tureke kuzakubaga nanone natekereza natekereza nkabona ukuntu ntazongera kugenda nkabona ukuntu nazongera kwambara high heels by the way ya ndi mugufi ndi kagufi so mfite rero ugomba kwiriftinga so ubwo ngubwo rero nyine ndabyakira ndavuga nta kundi mugomba kumbaga ubwo bampima amaraso bapima ibiki ari ibintu byinshi bagupima mbere kukubaga burya barapima barangije bamereza icyumba barambwira ejo bazaza kukubaga saa yine ndavuga sawa ndara mu bitaro warabaye Faisal yego
nabwo kuraramo sinasinzira ndangije Inga yabuze iki Harashaka kuza hano inyuma yanjye ubwo ndangije buracya baza kunjyana rero baje kunjyana baje kunjyana ngira ubwoba nabwo ndarira cyane barambwira nta kibazo wigira ubwoba biranga haza umumama w'umuganga ndamubwira mbabarira nsengere arasenga mbere yo kujya kwisenga ego arasenga biranga bwa bukomeza kunyi cyose tukwiyorere nanone nkumva wapi ndavuga nacyo munjyane banjyanye yo ndikurira numva ubwoba ntari kubyibaza ukuntu ngiye kumva cyangwa utarabwoba ni ikinya cyangwa ni ikinya bwa mbere cyane ubwoba nkatekereza n'ukuntu nyine bari bumbage ubwo ngezemo ahantu hose nanyuraga abantu abaganga bose banyuraga aho bari kunyihanganisha ngezemo kubera hari ahantu n'abantu muri kumwe baba batagomba kurenga n'igitanda bakuzanyeho gisigaraho bakagushyira ku kindi ndavuga aha hantu noneho ngiye kuyijyana njyenyine nta muntu tuvuga ntaki birandenga ubwo nyine bakomeza banyihanganisha hari abaganga rero bazi na counseling baraza barankansaringa then inyuma banjyana mu cyumba hari harimo utwana tubiri tw'uduhinja kamwe kavutse gafite ikibazo icyo cyumba banjyanye bona gacometse amabombo ne gacometse ibiki shasabe amarira yese akama wasanze ibintu urimo urimo ndi gukina ndeba umwana ubu ibintu bimuriho kagahinja yavuze se ubundi ko ari ubwoba ntari kubabara ubu ngubu bite reka nahise ntahise ndarira na mama w'umwana arire ndabigenza ute reka uraceceka nahise nceceka nabo bangumishamo kugira ngo ubanze bushire kugira ngo ubanze bushire so nyuma rero nibwo baje baranjyana avuga you ready ego ndagenda ako kuko umudokteri wari wambaze yari abizi ko nyine mfite ubwoba arabwira abandi ati rero mwebwe musigare bumutera ikinya n'iki kuko ndabizi amarira yubarongera mu kanya arisohokera ngo baraza bantera ikinya nyine mu mugongo kiraryana we ngo barakinera birangije aho ngaho uhita wumva guturuka hariya mu manuka uzamuka kugera hano nta kintu uba ucyumva na kimwe ntabwo wikoragaho ngo wiyumve ntabwo uba wiyumva kugera hano gutya ubwo nyine nibwo bagarutse rero batangira nyine ibyabo babaga kukuguru kureba warabirebaga oya baba bafite ukuntu hari ibintu batereka gutya ku buryo bazamura ikintu cy'igitambaro wowe ntureba ibyo barimo kuko byagutera ubwoba ariko baba bafite na sisiteme abaganga baganiramo ku buryo utumva ibyo bavuga ariko bakora nk'ikintu ukumva bakavuga ngo nka bravo bakoze iki reka dore ntabwo bashobora kuvuga ati se ko tubona bigenze gutya baba bavuga ibintu tumva muri iyo sare haba harimo akantu k'agatabro haba handitseho ngo uyu muganga ni uw'ikinya uyu nuri burebe uko umutima uragenda uyu nuri burebe amaraso nimba bigenda ute uyu ni uri bubage uyu ni uwa tayimingi uyu ni uw'iki mbese haba hari agataburo kariho lisite y'abantu bose wayisoma ukavuga ati abantu bose baba bandiho n'ibyuma baba bakibifunze utabireba ariko noneho narasinziriye baravuga se umaze iminsi ngaho utaryama kubera iki mu kukubaga warasinziriye numvisha amaponse wese uravuga uti reka mpfe hakiri kare navuze reka nipfire hakiri kare numvishe bino ntihari ibibaza nimba ari ibisudira ukumva ibintu biri gusudira ukumva ibindi biri gukata ukumva ibiki turi mu ishyamba bari gukata ibiti bari gukata ibiki reka nanjye mbese nsinzira narasinziriye pe nakangutse hari
nakangutse kwera ko mfitemo tije n'undi ufite tije ego bazinkizemo so ako nizo bagushyizemo ejo bundi so bakizemo ejo bundi be bamaze kuzishyiramo ndebye gutya kuko abari na screen uri kureba nyine gutya sinigeze nyireba kuva batangira nayirebye gusa ibyo byose babirangije bamaze gushyiramo donc ushobora kureba operation ukuntu iri kugenda ego noneho ndangije n'utuntu turi kuntu gikuntu bambwiye n'utwikinya sinzi byaro kubera iki barambwira ati shuti yanjye menya ari umaze ukwezi utaryama ndababwira nti rero zira ponceze mwari mufite ntabwo byakunda ubwo nyine baraseka iyo barangije nyine bose bakoma amashyi bako bakoze neza bagizute bakahita bavuga isaha barangirije bavuga nti hariya kabisa abapfuye baba bavuze atapfuye iyi saha kiriya cyumba sabe sinikwifuza umva nta muntu wakifuriza kabisa nta muntu wakifuriza kiba giteye ubwoba pe ariko nyine babisoje wirebye ukuguru wabonye kumeze gute kuri screen handi warebye ukavuga uti byarangiye nabonye nyine bari bashyizeho isima deja aho ngaho bahita bashyiraho sima ariko noneho aho ntabwo nyine urumva aho ntabwo uba uri kubabara ntake no kubireba gutyo nyine ubona ko ari ibintu bagushyizemo nta kibazo ahubwo njyewe rero naje kugira ikibazo noneho stop uri kumva nagize ikibazo hano gutya na imvune yanjye yari grave so nk'igufa ryari buzundi rigasohoka gutya ntiryasohoka ntabwo ryasohotse ariko ryarakubise so imvune yanjye rero yari grave ku buryo hano hari ikindi kintu cyajeho gutya kirimo nk'amazi cyangwa amaraso noneho kirabyimba so no kubaga hano byarabagoye bitandukanye n'uko hano bambaza byarabagoye cyane cyane kubera nyine icyo kintu bisaba n'uruhu nyine iyo barutwaye nabi nyine iyo rwangiritse pritosori n'abadokiteri ntabwo aribo barutwara nabi ni ukuvuga bisaba bakura uruhu rwawe ahandi hantu kwindi pariti yawe noneho barushyireho so umudokiteri rero wambaza nyine we yabikoze neza agerageza gusigasira urwo ruhu rwa rwangiritse afite ku buryo batajya kumbaga ahandi ngo baruhashyire so kubw'amahirwe rero bigenda neza rero nyuma nibwo banyeretse ifoto y'ikintu cyari kindi ku kaguru aho ngaho niho naboneye ko ibintu bitoroshye noneho n'umunsi ukurikiye baba baje kuko baba bagomba guhanagura igisebe aho hose bambaze kuhoza so baraza barahoza nyine nibwo nahabonye none kuko bakuraho cya gisima gutya baba bataragushyiraho sima ifunze hose bagushyizeho sima ifunze hamwe kugira ngo amagufa atanyeganye so nuko nyine byagenze hanyuma se ukuguru kwarangiritse inyuma mu bigaragara kuko ndabona wambaye akantu uraje dusobanurira akariko donc ikirenge kimeze gute aho hantu bagiye badodadoda hari inkovu nini of course hari inkovu kuko izamutse nka gutya kugera nka hano ariko nyine baba baradoze neza ntabwo ikanganye nubwo ikiri nshyashya ari kubona ko ari inkovu idakanganye ya hano ahangaha rero hari ikintu nyine cya black ukuntu kubera icyo kintu cyabayeho kuko n'uruhu nyuma iyo bagukuyeho sima uruhu rugenda rwo ruvaho harajeho urundi so ahangaha nkeka ko bizafata iminsi kugira ngo hongere hase neza bizafata igihe ariko hano bizajya bisa nk'aho ari inkovu nyine akantu kamanutse gutya ha keza warongera urakandagira neza nubwo atari neza cyane ariko inkweto ngira ngo ntabwo ari vuba ahangaha zazindi zikugira muremure umaze kumva yuko utazongera kwambara ka gakweto karekare keza wumvise bimeze gute muri wowe ntabwo navuwe n'abantu beza
Sabe ntabwo bambwiye ntuzongera kwambara inkweto ndende barambwiraga itware neza kugira ngo uzongere wambara inkweto ndende ubu donc uzongera uzambare ya nzongera nzambare so rero mu kwitwara neza nitwaye neza and nakine ukora kine neza kugiye kirenge cyawe cyongere kimere neza amagufa yawe uko yarameze yongere amere neza inkweto ndende urongera ukazambara nta kibazo ahubwo yenda tije ushobora kuzigumishamo ubuzima bwawe bwose cyangwa se washaka nyuma y'umwaka bakongera bakakubaga bakazikuvanamo so ugamahitamo azaba yanjye numvaga bavuga ngo umuntu ufite tije ngo hari ukuntu ibisambo bimufata ngo bikazikuramo ibyo bintu kuvuza ko ufite tije ntabwo bazagutera ibyo bintu ni papa wanjye yabineyemo story kera ngo umuntu bamenyaga ko afite tije ngo bari no kukwica kera kugira ngo batware tije ngo babaga basikari nka zahabu ufite zanjye zahabu zihe Naza bafite agatije uriya musaza ukuntu umubona ngo acumbagira ngo ni umuntu agafite imari ikomeye cyane none se ubundi iyo mari wayigurisha nande ndabizi se n'utuntu tw'amavisi ukuntu gutyana yenda ntekereza ko ubu bitakiriho sinzi n'ababa bakitekereza ibyo bintu n'ubujiji bubi cyane kubera ko ibyo byuma kugira ngo bigire umumaro nuko hari umuntu wavunitse kandi nubwo yaba yavunitse si ikintu uza ngo ufate uhita umufungaho hano yenda ngakwishyura bisaba kubaga kugira ngo bamenye abaganga bakaba bamenye ukuntu bazabikoresha kandi nta muganga wagura icyo kintu cya foro nta muntu wagukora icyo kintu ubwo rero abafite izo mind n'ubujiji bubi cyane keza isabukuru wayizihirije mu bitaro n'utuvideo nabonye nyine nabonaga biteye agahinda numvaga ngiye byarabereye nka hano muri salo iwawe kumbi ni mu bitaro ngo byo byakwigishije iki ndabize ubwo ari wateguye uburyo muzatwika uburyo muzakora ibintu bihambaye ariko ntibyakunda nyine abantu dupanga n'Imana ipanga so rero igihe cyose umuntu agomba gora yiteguye nk'uko nyine covid yaje igatungura abantu ubwo umuntu wabaga ari umuntu ubaho nk'uzapfa ejo yaragaragaye cyangwa se nimba ataranagaragaye hari icyo yize kuko nyine nimba uzi ko uzaba uri kubaho nk'uzapfa ejo ejo ukabona ntupfuye so biba bifite ikintu bigomba kugusigira iyo waje rero ikintu nk'icyo ngicyo ntabwo ari ibintu byaza ngo bitungure umuntu cyane kuko already na covid yaraje iradutungura so n'imvune nk'iyo rero niyo covid itaza nawe ubwawe mu buzima bwawe ugomba kubaho witeguye mu bushobozi bwawe bukeya mu kazi ukora ugomba kugakora ugakunze kubera ko niko kagutunze kakugaburira so umuntu agomba kuba ari tayari buri munsi keza impanuka ryo yayikoze mu kwezi kwa cumi kuva icyo gihe kugeza uyu munsi uri mu rugo wowe navuga ngo wabaye muri lockdown kuva mu kwa cumi niki cyagufashije kwihanganira icyo gihe cyose uryamye ahantu hamwe ukuguru utakubuje uko bikwiye cyangwa uko bisanzwe niki cyagufashije kugira umutima wo kwihanganira ibyo bintu no kubyakira tuzi ko keza ari umuntu watwikaga reka mbivuge gutyo rero sabe buriya ndi umuntu utajya wisitiresa mu buzima ntago njya nisitiresa pe nshobora nyine kubabaraho gatoya cyangwa se nkumva sindi muri muduho nk'iminota ingahe ariko ubundi njyewe ndi wa muntu uhora utuje muri njye n'ikintu kije ni nka kwa kundi bavuga ngo ushobora kuba ufite sitiresi ukicara nyine ukamedita uri kumva hari abantu bashobora meditation bakicara bakamedita stress ikagenda rero nanjye ndicara nkahita mvuganira ko se ubundi ibi ngibi ni ibiki uri kumva njyewe ibintu byose mbigira izi amezi atatu mu rugo ibintu byose mbigira izi ubusereka nkubwira yenda tusipoze hari abantu agenda njye si wumva ni amezi atatu mu rugo si byo yenda nshobora kuba navuga ngiye kurya icyo nshaka cyangwa bigende gutya si byo
hari umuntu ugendaga kubita imyaka ingahe mu bitaro ari mu bitaro atari mu rugo sibyo urikumva ukuntu ababayeho mu bitaro n'ije badafite ubushobozi adafite nturi busurwe kushaka sibyo nturi buvugane nabushaka igihe ushakiye sibyo nturi bw'icyo ushaka ayo nigiye yewe nabo ngabo mwabonana sibyo ariko nabyo nduka bibona wowe ubwawe ntubashe kubirya cyangwa ntubashe no kubavugisha ukaje ubareba gutya gusa donc wafashe umwanzuro wo kwiyakira no kwirinda kwistress yewe nirinze kwistressa ndaniyakira kubera yuko usirana narananutse cyane ni wapi wapi iyo nzera yo kubitekerezaho yavuga yenda sekeza bimeze gutya nari umuntu usanzwe gukora ibi nari umuntu usanzwe uba muri ibi ngibi nari bugire stress hari ibintu byanjye biri gupfa gutya mbireba stress zari bunyice ariko nagiye nishyira mutuzo nge burya mbere ko nitekerezaho cyane ngo mvuge se nge kwiheba banza kuvuga harya buriya wari kunujya nko kuri WhatsApp kwe tusanga nk'umuntu yicaye mu muhanda ari aka video nabonye bari ejo umuntu yicaye mu muhanda bisi zicaho n'amakamyo nonge ndicaye gucaho n'ibikapu yicaye muri muhanda kaburimbo hagati so gute ngiye njya kwistressa already nabonye umuntu babaye kundenza wasi case ehe hanyuma niki wakumburaga uri hano mu rugo ndano mu rugo n'ubutiri bwose yego nari yakiri ariko hari ibintu umuntu akumbura kumva nyine byagombye kuba ari byarimo cyambere nakumburaga kuba navuga nge ku kazi cyakabiri nakumburaga kuba nagenda nk'ahantu muri restaurant kuba ko ngende wa muntu wicara nkakumbura dispose nk'ano mu rugo nkumva nkumbuye se yenda nikize nk'ibishyimbo kuko yenda nkunda amashaza ntago ndi umuntu ukunda ibishyimbo erega ibishyimbo bituma umuntu abigikara oya hari n'umuntu ukunda ibishyimbo udakunda amashaza ndabazi harimo n'abashuti banjye bamwe na bamwe dushaka kuvuga ko ubwo duteka ibishyimbo n'amashaza so rero hari igihe ushobora kwicoka avuga se ndankumbuye kurya ibiryo by'aha hantu nkumbuye se kubona abantu batambuka bimeze gutya mbega nyine ugahindura view kubera ko hari n'igihe iyo uhora ureba nk'ikintu kimwe gutya byo bitera stress sinzi nimba ubizi bitera stress niba nza nkicara nkasohoka nkicara gutya nkahora ndeba ariya amazu kagarama gutya igihe cyose ariko wasohoka ganza ukicara nkano ukareba hariya hakurya ariko nkongera nkajya no mu nzu gutya nimba rero mora nko muri mirimwe gutyo ndeba ibintu bimwe bidahinduka bitera stress burya ntabwo ari byiza burya kuguma ahantu hamwe so rero nakumburaga kugenda gerenda no ku muhanda ndeba imodoka zinyuraho hano urabona nta modoka zipfa kunyura ibintu nk'ibyo ntabwo ari ibintu byinshi nakumburaga kereka yenda hano mu rugo kuba nakumbura kwikorera utuntu twanjye tumwe na tumwe nkunda guteka ariko ufite n'urugo rwiza urabona ko umuntu atarugirira imirongo hano habirungu habirungu kubera guhagarara hano byonyine ukareba ariko burya iyo habayeho nk'ikintu kihakwicaza utabihisemo irungura ni nkaguma mu rugo niyo mpamvu nanira abantu hari n'igihe umuntu ajya ku muhanda akureba kuko abantu bagumye mu rugo nanjye njya kwa muganga nk'umuntu akahita ambaza keza abantu se bameze gute mu muhanda abantu bari kunyuraho bimeze gute nkavuga ntabo abo muri guma mu rugo abari mu rugo ntabo abagize atesha sitade iruzuye bimeze gutya baba bari kumbaza amakuru nk'iyo ngiye kwa muganga nyine mese keza ukurikije uko wiyumva hanyuma se aka kantu wambaye aka ngaka se ndayita ba ubwo kanyite ba yo kwa muganga ni ibigufasha urumva iyi ngiyi imfasha kutabyimba kino kirenge nyine iki gishobora kubyimba mu gihe nshobora kugenda urumva amagufa aba atarakomera neza ngo afatane ushobora kugenda rero uko agenda anyeganyega ugasanga ikirenge kirashyushye kirabyimbye rero nyine ni izo kwa muganga izi ngizi bampaye kugira ngo ntazajya mbyimba ariko nzambara mu gihe ntambaye cya kibuti
kimwe kiba gikavara inzi kirenge ya so ubwo rero mpitamo iyo nshaka yenda nka gutyo ndi mu rugo sima ndi buhure na nibantu cyabigende gute ku ryo na cyanjye ahantu mvuge nshobora kunyerera kundi so niyambaririza ba rero hangaha naravuze nawe nzaya nambara ba kagurukama kandi n'ubundi bibarazima yarebye uyo ngomba kuzajya nzambara nibura bigapfa ku ntabe ya ST nawe biba ST ni hatari uba wumva ukwicije uko umeze uzasubira nko muri reka mvuge wenda muri filime kuko ari bw'abantu n'abantu bari bamaze iminsi bakubona umvuza ari nka ryari uzabisubira mayego na Badira mari hanze ushaka gusanga ari ubundi rujya akazi kakorwa ushaka gukira mbere yuko agaruka I Kigali burahari twe tubifite no muri gahunda uburyo twakinamo ya ari ama projet twari dufite atari ngombwa kahari kimwe ko yanakinira hariya cyangwa se mu bundi buryo ari ama projet ahari ariko ndi gukora kine neza byihuse vuba cyane ndi gukira byihuse pe ndi kuvurwa n'umuntu ubizi okay ni za ferwafa ni ibiki simbizi abano bavura abakinnyi abahunga bavura abakinnyi yitwa Claude urabizi abakinnyi bagira bakunda kuvunika imvune nyinshi zitandukanye mu mavi hehe hehe so rero ni umuntu umenyereye ibintu nk'ibyo ngibyo ni uri kunyitaho ndanamubwiye yuko nkeneye gusubira yo gukina vuba kwigira muri gahunda zanjye hari nabantu atuvurana baba bari kunserereza ari ibintu badushira za estimation zirababaza pe zirababaza sabe ariko ubwo kwera twese tuba turi guserezanya nge nshobora gutaka akishima nawe yagerwa baye mushiraho nkicara nkaseka nkaryama hasi twese tuba turi guserezanya ubwo rero nge iyo ngeze batavuga ngo ngo ngeze abone uko asubira gukina movie dukeneye utundi tu episode gutyo ya ariko ya ari kunyitaho neza ndi gukira vuba vuba so nko mu mezi nk'abiri natangira nkakina ubusigaye bitwararika cyane rero bikomeye uburitwara ari kugenda akantu ga escalier zi controller ujye ubona ukuntu abantu benshi bagenda kuri chat mu escalier bamanuka havuga utarabona ariko njye mbagiriye inama mw'abantu kwa kuri unajya kuri telefone amanuka escalier reba za WhatsApp buriya nyine umunsi amava azajya hejuru ariko mbaburiye atarajyayo inshuti zanjye imvune ni ikintu gikomeye kandi gitwara n'amafaranga mu buryo udatekereza ahubwo se wamugani wo kabyara we byasanze witeguye buriya hari ukuntu abantu bumva ngo narabazwe byararangiye niba bavuze ngo miliyoni ebyiri zaragiye ariko still na n'isaba kigenda amafaranga sibyo kuko ndakivuza ni process reka tubara ko kuba narakize neza bizafata amezi ane kandi sinsiba muri kine ntabwo njya nsiba urumva buri munsi kandi nabyo ibintu bihenda serivisi ihenda cyane kubaga ni ibintu bibaho bikarangira nyine ariko ikirenge kiba cyaragagaye gutya ku buryo kumanura nyine bimbe nka gutya donc ku bayanuza yaya like na gutya nabikora ukabibona kano nimba nshobora kukazana gutyo n'ukuntu kagiye kano gutyo do kano ntabwo karenga kandi bisaba ko kazana ko kazagera kuri yirefu nakora bisaba ko kazagera kuri yirefu so na hano nyine haba haragagaye so ibyo byose rero kugira bishoboke ni kenya okay nibyo ngibyo mwa mubonye keza abari bamukumbuye cyangwa bamunaka kuri social media gusa cyangwa se abaherutse avunika cyangwa se abari bamaze igihe batamubona muri movie ni gutyo byamugendekeye ari mu rugo yabaye mu rugo kuva ubwo mu kwa cumi agikora iyo mpanuka kugera ubu ngubu aracyahari twamusuye mu rugo n'ubundi kuba yakwideplasa n'ubundi ntibyari gukunda kubera yuko nyine twese turi mu rugo uretse wenda abantu bari mu mirimo imwe n'imwe heza reka ngushimire cyane ko watwakiriye mu rugo iwawe ni heza cyane nabivuze nizere yuko vuba bidatinze uzakira ugasubira mu kazi cyane inshallah
hari cyo mvuga bwira abantu mu byo ntakubajije kuko romaze igihe udakomunika nabo uretse gupostinga nk'ifoto cyo nabwira abantu ndabanza kubashimira nkuko mpora mbikora ndabashimira cyane kugurukundo bagiye bangaragariza hari urukundo bangaragarije nyine mu kubera movie kubera iki se cyabundi buryo bankundagamo ariko ndashimira cyane guturuka navunika buryo bambaye hafi buryo ba bakurikirana bakabona uri koroherwa byaje birenze gutya n'ukuri ndabashimiye kubwo urukundo rwanyu ndabashimira nshimira abantu bose bagiye bitanga bakangeraho mu bihe twe turimo bitoroshye until now turacyabirimo ariko abantu bose bagiye bitanga uko bashoboye ndabashimiye abangezeho abamvugisha umunsi ku wundi nawe ndagushimiye Isabel abadokteri ndabashimiye Claude ndagushimiye wowe ugikomeje kunyitaho and n'Imana ndayishimiye keza wakoze cyane akazi na Isabel.